Mwamfunguriye? Ariko se ubundi butamufungura kubera iki? Byihorere. Aya mami, nawe ujya ureka. Ariko nawe urahinda ubusanzwe, amafaranga umuhaye. Ah mama, jya umbabarira. I love you. What? Ndagukunda. Wowe urabona wakundana n'umwana wanjye? Ntuse ubona umuntu bwa mbere ugahita Ubona umuntu umukunda? wowe bwa mbere Ibyo bintu ugahita bibaho? umukunda? Ntuse ukunda umuntu utazi? Just njyewe umpaye impamvu yo Keti, mwihorere, ngwino tugende, ngwino tugende. Wait. Wait for kugukunda. Njye Ntabwo ndimo biri bunsabe kubanza kubyumva. kwiga ngo mbanze nkumenye nk'amasomo. Nose Icya mbere ni uranze? ukugukunda. Yes. Keti, mwihoreze tugende. Nzi. Now I know you. Ariko se wari Ese umusore, wankunda reka iki? kwipasa muremure, ntabwo wakundana n'umwana wanjye. Data, unkunda iki? Ese ubu urabona wowe wajya uramutega Se amatwi? waretse Ngwino nkamubaza, tugende, ngwino ubu Ibintu tugende. byose kuri wowe ni perfect. Wiki? Ibintu byose byawe ni perfect. Ariko usanzwe. What? Oya, ni ubwa mbere nkumenya, ariko mpise ngukunda. Nose ratubahe. Ariko ibyo ni ngombwa? Wowe caho tugende. Nanjye Urimo kujya he, ndamukunda. Keti? Nanjye ndamukunda. Uramukunda for what? Na Keti, waretse ko nkoze isoni? Ese ubu urabona Reka ariko. Ariko mwana, wagiye wumva. Ubu noneho mbonye urukundo rwa nyarwo. Kabaye muzima, wowe wari watwishemo. Nikoze ibi ngibi kugira ngo nerekane nshaka urukundo rwa nyarwo, nirabuze umuntu wankunda ukomeza. Nguki? Keti arimo Nta kibazo kutubeshya. mfite. Ase wanjye hose, imodoka irateguye. Imodoka irateguye? Yes. Imodoka yiyo? Ibi byose nabikoze kugira ngo nshake urukundo rwa nyarwo, nirabuze umuntu wankundira ukundi. Gusa uyu munsi mbonye umuntu unkunda ndi ikimuga, nta mafaranga mfite, akemera kunkunda bitewe n'uko meze. Ya, there is a gentleman, ni umunywanyi w'Abanyarwanda rwose mukunze cyane, mumenyereye kuri channel nshyashya yacu, Rwanda Films, tugiye kujya tubanaho tureba amafilimi meza ari gucaracara cyangwa se filime nziza tugiye kujya turebana natwe, tubacishaho filime nziza, ibiganiro, ama interview ni byinshi cyane. Wowe icyo ngushishikariza ni uko wowe ukigera hano kandi subscribe kugira tujye tubana umunsi ku wundi, tubaha filime nziza, ibiganiro byinshi bitandukanye nk'uko tuzagenda tubana mubizi cyane. Ufite n'igitekerezo, inyunganizi, watubwira muri comment cyangwa se ukaba wareba muri description yacu, ukaba waduha inyunganizi yawe cyangwa se igitekerezo cyawe nk'uko bisanzwe cyangwa se ubyifuza. So rero uyu munsi nje kuvuga kuri filime yacu twakunze turi benshi, Umusore w'Umukire. Nyabuneka wowe ukigera aha ngaha, kurikirana iyi video irangire, wumve izi challenge uyu musore wacu yahuyemo. Mumuzi cyane kuri MK Original, niko mumuzi ku macano menshi. Yes, njyewe rero ntabwo nje kuvuga kuri filime ye nyisebya cyangwa se nyiharabika cyangwa se wenda ngo mbe nashaka kumuvangira muri filime ye, ahubwo njye nje kubaha ukuri kuko MK yasohoye nanjye nzi. Mwa Banyarwanda mwe, MK yahuye n'ibibazo muri filime yiwe aho yapanze projet. Ngira ngo murabizi, twarabimenye twese ko yakoze filime Umusore w'Umukire, filime ya mbere ikarebwa cyane, ikaba yenda no kuzuza 400,000, kuko ndamukurikirana cyane, n'undi umufana we cyane buriya MK. So rero guys, uriya Musore w'Umukire MK yakinnye iriya filime, yagomeje arayikina, we ubwe avuga ko yatangira projet n'amafaranga menshi afite ahagije, gusa uko yagendaga ikundwa yageragezaga guha Abanyarwanda ibyishimo cyangwa se filime nk'uko babimusaba, babimwandikiraga. MK rero yaje guhura n'ibibazo aho mu minsi nk'itatu ishize yashutinze filime, yavuze ko yashutinze episode 7 zose, abazimufotoye avuga yuko ahari bo ntandaro cyangwa se byose byahereyeho kugira ngo batume adasohora izo episode, bakamubwira ko SD card ya kamera yabo ngo yagize ikibazo. So rero MK ni agahinda, ni akababaro, ni akagambane. Guys, mwa Banyarwanda mwe, reka dufashe umuhungu wacu MK ateye imbere rwose, ni byiza, ni iby'agaciro, yarabikoreye. MK nyuma yo kuduha filime rwose, guys, tumufashe, dukomeze tumusapotinge, twere gucika intege. Filime aduha ntiturebe ngo ese ngo MK aduha ishusho rimeze ute, ahubwo turebe, guys, turebe icyo bita impanuro cyangwa se inama biri muri iyo filime cyangwa iyo episode bimeze bite, tubone kuvuga ati ese MK urabura cyangwa se ufite n'inkunga nawe yamufasha. Njye nta kintu mpfana nawe cyangwa se si nta n'ikintu mvuga, ahubwo ni uko ari ibintu tuba tugomba kuvugira muri sosiyete, tukavuga ati nimba umuntu ateye imbere, reka ntitwerere. Reka twere kumubangamira, igihe cye kirageze, ntatera imbere agende, nta kibazo, nawe igihe cyawe kizagera. Nyaboneka rero nawe ufite umutima mubi nk'uyu nguyu, ni ibintu bibi cyane. Aka ni akazi karimo, nta gahunda irimo, nta kintu kirimo, ibyo bintu byihoreye rwose. So rero nakubwira ngo ukanda subscribe, tujye tubana umunsi ku munsi, duhure muri video dusaha. Ciao ciao.